mwana na roho mutagatifu amena gira amahoro ya Kristo muvandimwe Yezu aratambagira iwacu aratambagira adusura adukorera ibitangaza abavandimwe benshi mufite ubuhamya bwinshi cyane bugaragaza uko Yezu yagiye abageraho namwe mwibwira rero ko ntabwo mufite ndagira ngo mbahumurize mbabwira ko mu bufite wenda mukaba mutarabubona ariko icyo nshaka kubwira abagenzi bose bagana mu ijuru nuko ijuru tujya muri rahari Yezu icyo yadusezeranyije azagisohoza kabone naho twebwe twaba tubona ko bikomeye cyangwa se bitazashoboka dushobora guca mu bikomeye dushobora guca mu byo twibwira ko ari nibidashoboka ariko iyo wavuganye n'Imana Imana iragutabara kandi irakurengera muvandimwe mwiza rero reka dukomeze urugendo ejo muri audio narabikubwi ibyo Yezu yambwiye ko ntawo muba mwiringira uzakorwa n'isoni yambwiye kandi ko bya bihe bibi byagiye bihanurwa na kera na kare abana be tubirimo biri muri iki gihe kandi tukaba tugomba kwitwara neza tugakomera mu isengesho isengesho ni intwaro y'umukristo umukristo udasenga abameze nk'umuntu utarya cyangwa se udakaraba ni ukuvuga ngo aba yarahindanye nta n'imbaraga ashobora kugira zo kurwanya ibimurwanya kuko n'imbaraga yavomye kwa Yezu uyu munsi rero turakomeza isengesho Yezu turamwereka bya bibazo byacu kandi tumushimira n'ibisubizo ari gukomeza kuduha ihanganire kugendana na Yezu kuko nawe yihanganiye kugendana nawe turagusenga Yezu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu Simoni umunyasireni afatanya na Yezu gutwara umusaraba ni murebe Yezu wananiwe abayahudi bagatinya ko umusaraba umugusha mu nzira niko gufata uwo munyasireni witwa Simoni ngo bawuhekane nyagasane umusaraba wawe je sinshaka kuwanga ndawemera nkawemerana n'urupfu uzangenera rwose nibizambabaza icyo gihe warankunze wemera kumfira nanjye nemeye urupfu kuko ngukunda kandi nzi neza ko ruzambera ivuka rishya namamazaga nkibatizwa Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amena ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena nihubaho Imana data na mwana na roho mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubaho n'ubu n'iteka ryose amena nyagasani utubabarire nyagasani utubabarire roho z'abakristo bapfuye Imana nizi babarire ziruhukire mu mahoro Amena. Ivanjiri yanditswe na Luka. Igihe bamushoreye baza gufatirana uwitwa Simoni w'i Sireni wiviraga mu mirima ye bamuhekesha umusaraba agenda inyuma ya Yezu awumutwaje. Luka umutwe wa 23 umurongo wa 26. Dusenge. Mana yacu ni wewe washatse ku mwana wawe aheka umusaraba ngo duce ku ngwe y'umwanzi uraduhe natwe ubutwari bwo guheka imisaraba yacu hamwe nawe amina
Nyagasani Yezu umwami mwiza natwe abagenzi bagana mu ijuru turifuza kugufasha guheka imisaraba yacu tugufashe gukiza isi twemera guheka imisaraba yacu Yezu mwiza Simoni w'Isireni umusaraba yarawuhatiwe ariko nanjye ndagusabye uyu munsi ngo ume kuwakira ntagombye kuwuhatirwa Yezu mwiza nibuke urukundo wankunze ukemera kumfira maze nanjye nakire umusaraba wawe kandi n'urupfu uzangenera rwose nibizambabaza icyo gihe mbyakire nubwo bitoroshye nyagasani Yezu kwakira ububabare ariko nibuka ubwo wasengaga kwavuze uti dawe nibibuko nshaka ahubwo uko wowe ushaka nanjye rero ndagusabye mu izina ryanjye bwite no mu izina ryaba bavandimwe uri gutambagira mu ngo zabo bakiza karande ubakiza ibyaha binyuranye bafite Yezu ndakwinginze kugira ngo bakire imisaraba yabo igisekuruza kibi bacyakire mwami uburwayi n'ibindi byo ari byo byose bemere kubyakira mwami muzima twakire ugushaka kwawe twakire imisaraba yawe twakire ububabare bwose utugenera kugira ngo ukize roho zacu Yezu ntiyari agishingura abasirikare bari bamaze kumurambirwa niko gushaka umuntu wo gutwaza Yezu umusaraba bafata Simoni umunyasireni wiviraga mu murima bamutegeka gutwaza Kristo umusaraba ku gahato arabyemera icyangombwa n'ukuru natwe twemera imisaraba tutihitiyemo Yezu yaravuze ati nimwikorera umutwaro wanjye naho mutagatifu Paulo ati nimwikorera n'imitwaro bamwe ku bandi bityo mwuzuze itegeko rya Kristo nyagasani wowe Simoni w'Isireni yatwaje umusaraba mu rukundo ruhebuje ari rwo rw'umusaraba si urukundo rw'umusaraba ungira intwari nshaka hata bitamviramo kwirata oya Yezu we nyihera urukundo rw'umusaraba usanzwe mwikorerane ubutwari ari wo musaraba duheka buri munsi mu bitugwirira mu bwumvikane buke no mu bukare bwa roho mu bukakare bwa roho n'ubw'umutima kandi tutawihitiyemo mwami muzima mboneyeho kukwereka abantu bahetse ibikomere bya za karande ibikomoka kuri karande mbi ibisekuruza bibi bakomotsemo ntabwo babyihitiyemo babonye bibagwirira gutyo ndakwinginze kugira ngo ubahe ubutwari bwo kwihangana Yezu ndasaba ubutwari kuri buri wese muri twebwe kugira ngo umusaraba wamuhaye awakire kenshi turwana no kwakira imisaraba yacu ntituyikunde kandi ntituyishake kubera yuko ituremerera tubabarire nyagasani Yezu aho twagiye twanga guheka imisaraba yacu tukaba twahitamo ndetse no kuyijugunya Yezu mwiza nkweretse ingo z'abashakanye ndakwereka abagore bahetse imisaraba y'urushako rubi ndakwereka abagabo bahetse imisaraba y'urushako rubi cyangwa se ababyeyi bahetse umusaraba w'urubyaro rubi ndakwereka kandi n'urubyaro ruhetse imisaraba y'ababyeyi babi Yezu amahoro mungu yabaye makeya kandi abenshi bagiye bahura n'umusaraba batihitiyemo cyane cyane abana ku babyeyi n'ababyeyi ku bana
iyo misaraba bahetse ntabwo bayihitiyemo. Yezu, kubona umubyeyi ukubyara yitwara nabi birababaza. Ndasabira rero abana babone imyitwarire mibi y'ababyeyi babo. Nkasabira kandi nyagasani Yezu n'ababyeyi bareba imyitwarire mibi y'abana babo, abakwe babo cyangwa abakazana babo. Yezu mwiza, ndakwereka n'abantu bagiye bashaka bagashinga ingo batabyihitiyemo, ahubwo babihatiriwe n'abandi cyangwa se n'imiryango. Yezu mwiza, ndakwereka ibikomere byinshi abantu bafite baterwa n'ibyo bahatirwa. Mwami mwiza, ndakwereka ibikomere byinshi abantu bafite baterwa n'uko isi iteye batabyihitiyemo. Mwami muzima, ntabwo byoroshye kubabara ku bubabare umuntu atihitiyemo, urushaho kuremera kubera ko abavuga ati iyo ndihitiramo simba narabaye uyo nguwo. Yezu mwiza, rero hari amarira menshi ari gutemba ku matama y'ababyeyi kubera ibyo babona bibakikije kandi batigeze bahitamo. Yezu mwiza, nongeye kukwereka abashakanye kugira ngo buri wese agarure agatima impembero, yibuke ko ajya kubana n'umuvandimwe we atari yiyemeje kuzamuhetsa imisaraba, ahubwo yariyemeje kugira ngo bazafatanye urugendo bagana mu masaziro. Abenshi rero bamaze kubana, ubuzima buhinduka umusaraba. Yezu rero, ndasabira ubuzima bwahindukiye umusaraba wese kugira ngo muhe imbaraga zo kuwuheka. Ndakwereka abari muri za divorce kubera ko bananiwe guheka imisaraba yabo bagahitamo kwihungira. Yezu mwiza, iyo uza guhunga umusaraba ntiwari kuducungura. Ndasaba rero ubutwari kugira ngo buri wese aheke umusaraba we kugeza naho yumva yawupfiraho ariko agakiza abandi. Yezu, udukuremo ubukana bwo kwikunda kuko ari bwo butuma tudaguhekera umusaraba uko bikwiye. Ndakwereka rero abahetse imisaraba inyuranye, hari umusaraba w'inzangano, hari abantu bangwa kandi nta ruhare babigizemo, akaba ahantu bose bamwanga kandi ntacyo yakoze ngo bamwange. Yezu, ndakwereka abantu bahetse umusaraba w'igisuzuguriro, w'icyangiro, w'icyaha, ndetse ndakwereka n'abantu bafite umusaraba wo kunuka. Izo ni indwara zikunze kubaho kandi abantu badafitemo uruhare. Izo ndwara rero hamwe n'izindi zose zinukira abantu, zituma umuntu aba ruvumwa mu bandi, zituma umuntu bamuhunga, Yezu ndazikweretse. Ndakwereka rero umusaraba w'ubukene, ndakwereka umusaraba w'inzara, ndakwereka umusaraba wo kutiga. Harimo abavandimwe muri izi odio, hari abantu bawuhetse kuba batarize kandi bitarabaturutseho, yagera mu banda kumva afite complexe kubera yuko atize. Uwo musaraba rero nawo ndawugutuye mwami wanjye. Yezu mwiza, abo bavandimwe bahetse uwo musaraba bereke ko kuba hatari ukwiga kuko nawe nta mashuri wize, ahubwo bibutse ko ubwenge bw'ukuri ari ubutangwa n'ijuru. Yezu mwana w'intama w'Imana, ubwo utambagira mu ngo z'abagenzi bagana mu ijuru, ndakwinginze kugira ngo ubakize umwiryane, ubakize inabi, ubakize inzika, ubakize imisaraba yose bikoreye cyane cyane iyo batagizemo uruhare. Yezu mwiza, Simoni w'Isireni yagufashije gutwara umusaraba, natwe turifuza kugufasha guheka umusaraba. Duhe imbaraga nyagasani Yezu. Nyagasani Yezu, ntitwahawe kwihitiramo umusaraba, ahubwo turawuhatirwa. Nka Simoni w'Isireni tuwikorera tugononwa,
ariko Simoni we yateye ikirenge mu cyawe maze buhoro buhoro agira ibyishimo mu mutima byo kugukurikira. Nyagasani Yezu, twigishe kwikorera imitwaro y'abavandimwe bacu, duhore twiteguye kubavuna mbere yuko badutabaza, kandi twihatire no kubatabara. Nyagasani Yezu, duhe guhora twicishije bugufi, twitonze kandi dufite umutima mwiza ukereye kugukorera. Twumve Nyagasani Yezu. Yezu mwiza, ibyo dukorera ni byinshi kandi abo uri kugenda ukiza ni benshi. Ndagusabye rero buri wese yakire agakiza umuha ku buntu. Yiremo twumve Nyagasani, ngirimo twumve Nyagasani. Yezu mwiza, rongera nkwereke imbabare ziri muri twebwe, rongera nkwereke abakeneye isengesho bose, kandi nkwereka buri wese ubwo umusura utambagira ugeri we akwibwirira ibimuri mu mutima. Mwami wa mahoro, wambwiye ko iri sengesho ari ryo kuduca kuri za karande mbi, ibi bisekuruza bivumwe bikatuvaho mu izina ryawe Yezu. Muri iri sengesho Yezu, ndagusaba ngo ukize roho nyinshi zigutakira amanywa na nijoro bafite ibibazo binyuranye. Mwami ndakwinginze kugira ngo buri wese umusange mu mubabaro afite maze umuhumurize. Ndakwereka abantu bari mu bihe by'ubuhunzi, Yezu ubatabare kandi ubarengere. Yezu ndakwereka abantu barwaye, iyo yose ni imisaraba tudahitamo, ahubwo tujya kubona tukabona tuyibambweho. Mwami muzima rero, ndabakweretse abantu bose bafite imisaraba ibaremereye kugira ngo ubakize. Nyagasani twumve, akira amasengesho yacu. Simoni umunyasireni afatanya na Yezu gutwara umusaraba. Intambwe ya gatanu, uko Yezu yabidusobanuriye. Abagome bamaze kubona ko umusaraba unaniye kandi ko ntari buwugeze aho bashaka, bashatse umuntu wo kumfasha kuwutwara. Bafashe Simoni wari umuhinzi, akaba aribwo yari akimenye iyo nkuru, kuko yari yagiye guhinga aza yiruka ahuruye. Ahageze ashaka kwigira imbere ngo arebe uko bangenjeje, kuko inkuru yari yakwiriye hose ko ari igisambo cyayogoje umusozi cyafashwe, yabanje kubyanga kubera ubwoba, ariko murebye yumva agize igishyika araza. Nubwo yawufashe ariko yatwaye igice gito kandi kitaremereye, kuko igito ubwacyo si cyo cyari kindemereye, ahubwo nananizwaga n'ubugome n'imitima yuzuyemo ubutindi. Simoni we ibyo ntabyo yabonaga. Icyo yabonaga ni inkoni zakomeje kugeza ikaruvariyo. Hari aho twageze arambwira ngo, ariko mwigisha, wagaragaje ububasha bwawe maze ukabigaranzura. Ibyo yabitewe n'uko yumvaga naniwe kandi akanga kuntererana, bityo akumva ko bigomba guhita birangira. Ibyo bishushanya ukuntu namwe iyo mugeze akomeye mutangira gucika intege ngo kora ibikomeye maze uturuhure Nyagasani. Ikindi kintu cyose kigira igihe cyacyo, kandi burya ikintu cyose kigira igihe cyacyo, kandi kuba bidakozwe ako kanya si uko Imana ibigutereranye
cyangwa ikwanze byose ibigenera igihe cyabyo. Simoni ashushanya ko imisaraba muheka akenshi muyihatirwa kandi kabitavunanye kuko igice kinini ari cyo gitwara ndetse kugeza naho muwunsunikira nka utwara genyine. Nubwo abanditsi bavuga iyo nkuru ntibayirangiza berekana aho yawunsubirije. Icyo nge mbibwiriye nuko twigiye imbere bankubise inkoni abari wifata arawunde kurira ngo mutware njyenyine. Aha Simoni ashushanya ukuntu abantu batinya kumfasha gukiza isi ndetse byageraho rukomeye bakampunga. Ashushanya kandi ko nubwo abagabo bafite imbaraga bajya bagira ubwoba bagatinya guheka imisaraba. Ariko kandi abantu bakwiye kumwigiraho byinshi birimo kumvira ndetse no kugeza kwemera gufata kuri uwo musaraba yabonaga na nyirawo wamuhinduye urugoma rw'amaraso. Aha hasobanura ko akaga kose inshuti yawe yabamo ukwiye kugerageza kuyifasha no kuyihumuriza. Muvandimwe ugana mu ijuru, aya magambo Yezu yatubwiye adusobanurira uko Simoni w'i Sirene yagerageje guhunga umusaraba. Nawe rero ugihunga umusaraba wawe, ariko Yezu arakubwiye ati ihangane uhe ku musaraba wawe nanjye nzaguha umugisha. Nyagasani Yezu azi ibihe bibi urimo. Nyagasani Yezu azi ibihe bigoye ucamo kandi bikugoye cyane koko. Byose arabizi rero muvandimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo naho waba ubona bikomeye ntugacike intege, Yezu arabizi. Arabizi Yezu, arabizi kandi cyane. Arabizi kunanirwa, arabizi kujya ucika intege, arabizi ko umubiri wawe ujye ukenera kuruhuka. Byose Yezu arabizi. Arabizi Yezu, arabizi. Arabizi kuri umuntu, arabizi kuri umunyantege nkeya, arabizi ko ari aho ugera ukarira, arabizi ko ari aho ugera ugataka, arabizi ko hari aho ugera ugasonza. Byose Yezu arabizi. Arabizi ko hari abakwanga, arabizi ko hari abari gucura imigambi yo kukugirira nabi, arabizi ko hari abantu bari gucura imigambi yo guhemuka bakaguhemukira. Arabizi. Arabizi kuhinga ukarumbya, arabizi kujya gukora ariko ntugire icyo ucyura, arabizi ko stoke y'iwawe nta kintu kirimo, arabizi ko abanyeshuri bagiye gusubira ku mashuri, arabizi ko ntacyo wabazigamiye kuko n'icyo kurya bakibonaga bigoranye. Yezu arabizi. Arabizi ko urushako rwakugoye, arabizi yuko umuryango washatsemo utagukunda ndetse n'uwo mwashakanye akaba atabikubahira. Arabizi ko umuryango washatsemo urimo imyuka mibi y'abadayimoni kandi ko bayigaba ku mwana wayo na ukabaho mu ngaruka zabyo, yaba umugabo cyangwa umugore. Yezu arabizi. Yezu arakuzi muvandimwe. Yezu arabizi. Arabizi ko iwawe hahora hateraniye urugamba rw'abadayimoni baba bagamije kugira ngo baguteshe umutwe bakugushe. Arabizi Yezu. Yezu arabizi ko imbaraga zawe ari nkeya, arabizi ko iyo ugiye ku rugamba uhita utsindwa, arabizi ko hari ingeso zakubase, arabizi ko wananiwe kuzikura. Yezu arabizi. Arabizi ko aho ukorera urenganywa, arabizi ko ubaho mu muriro witwa akazi,
arabizi ko abandi bahawa promosiyo wowe ugasigara inyuma. Arabizi ko abo mukorana bahembwa menshi wowe ukabudahembwa. Arabizi ko na make yuhembwa ntacya kumariye. Yezu arabizi. Arabizi Yezu arabizi. Arabizi ko aho utuye batagukunda. Arabizi ko igihugu urimo gishobora kuba kidafite amahoro. Yewe aho uri hose ku isi we Yezu arabizi. Arabizi ku rugo rwawe rufite amadeni arabizi. Arabizi ko nawe ubwawe ufite ibikuremereye arabizi. Arabizi ko wabuze akazi kugira ngo bashe kwishyura ayo madeni arabizi. Arabizi yuko washyize ku isoko icyo washakaga kugurisha kikaba cyarabuze abaguzi. No kuri Yezu arabizi. Arabizi ko aho werekeje ijisho wibwira ko hari ubutabazi uvana y'umusaya ubabaye kandi ukomeretse arabizi. Arabizi ko bagusuzuguye. Arabizi ko bahora bakunyega kwera ko ntacyo uri cyo uri umukene mu bandi. Arabizi ko ntacyo kurya ufite ugomba kurya rukuvuye gucishuro. No kuri Yezu arabizi. Arabizi ko abantu bahora bakuryanira inzara kuko babona ntaterambere ribi wawe kubera ibibazo binyuranye uhoramo. No kuri Yezu arabizi. Arabizi ko wambara bikugoye. Arabizi yuko ubayeho ubabaye rwose. Yezu arabizi. Yezu arabizi. Yezu wawe arabizi. Yezu wawe amenya byose. Yezu nta na kimwe kimusoba. Yezu arabizi kurwaye indwara idakira. Yezu arabizi kurwaye indwara yakugoye kuyakira. Yezu arabizi ko no kwivuza byakubereye ibibazo ko nta bushobozi ufite. Yezu arabizi. Arabizi rwose. Arabizi, arabizi, arabizi ko kubona amafaranga y'ubukode ari ikibazo kigukomereye. Arabizi ko maze mwamezi menshi utishyura ndetse nyirinza akaba ashaka kugushyira hanze. Yezu arabizi. Yezu arabizi. Arabizi ko babavandimwe bawe basigaye bakuryanira inzara baguha urw'amenyo kuko babonye ko ibyawe byabaye ibikozwe n'isoni. Arabizi ko umwana wawe yakunaniye. Yezu arabizi ko wa mwana yatwaye inda y'indaro. Yezu arabizi ko wa mukobwa wamaze gukuramo inda nyinshi. Yezu arabizi ko wa mukobwa waraguhagaze hejuru agutuka akureba nabi. Yezu arabizi ko wa muhungu wawe ahora gushaka kugukora mu matama no kugukubita. Yezu arabizi. Yezu arabizi ko abana bawe basigaye baragiye mu biyobyabwenge. Yezu arabizi ko babahungu bawe basigaye birwa batera abakobwa amada ndetse bagashaka kuyakuramo. Yezu arabizi ko umugabo wawe ashobora kuba asambanya abakobwa akabaha amafaranga yo gukuramo amada. Icyari umugisha mu rugo rwawe kikaba cyarahindutse umuvumo kubera ko cyabaye amaraso yica bakuramo amada. Arabizi. Yezu arabizi. Arabizi ibyo utazi byose we arabizi. Hari n'ibyo abona bikuremereye agahitamo kubiguhisha. Yaguhisha umutima w'uwo mwashakanye kugira ngo udasoma ibyo yirwa yandikira abandi amahabara, inshuti zo ku ruhande ukaba wakwiyahura. Yezu arabizi. Yezu arabisoma byose. Yezu arabizi. Arasobanukiwe arabizi. Yezu arabizi kuri umukene. Yezu arabizi ko ntacyo ufite. Yezu arabizi ko bikugoye. Yezu arabizi ko uhangayitse rwose. Yezu arabizi ko ukeneye kwiga rwose. Yezu arabizi ko nabize nta kazi bari kubona rwose. Yezu arabizi ko ku isi hakenewe amahoro. Yezu arabizi ko indwara z'ibyorezo ziri imbere zizatabarwa n'umusaraba. Ibyo byose Yezu arabizi. Yezu ni umubyeyi upanga. Apangira abana be nawe aragupangira. Arabizi kandi aba yabiteguye. Yezu aravuga ngo nk'uko
igihugu kidashobora guterwa kititeguye nkuko umuntu agira umwanzi akamenya ko amufite niko nange nziko Sekibi ari umwanzi wanjye kandi ari umwanzi wabanjye ntashobora rero kurwana ntashobora guhaguruka ntabizi niyo mpamvu mbwira banjye ngo mwihangane kandi mwizere byose ndabizi Benshi muri mwe muri kwicwa no gutekereza ko ntabizi waba ku rugamba uti Yezu ntabwo abizi wasenga uterega Yezu ntasubiza ntabwo yumva ndagira ngo ugarure icyizere cy'uko numva ugarure icyizere cy'uko mbizi kandi niteguye kugutabara Simoni we Uri Simoni, uraheka umusaraba kanya gatoya, nufite kwihangana ngo urebe iherezo ryawo, umusaraba urawujugunya uri mu nzira, kandi ujugunya uri mu nzira ntumenye iherezo ryawo nizuka ntabwo uzarimenya. Uri Simoni w'Isirene ujya utwaza abavandimwe bawe umusaraba ukawutwara kanya gatoya ukavuga ngo ngiyewe ngo nzafasha uko nshoboye uri Simoni w'Isirene kubera yuko utigeze ushaka gushyira ubushake bwawe bwose mu gufasha Uri Simoni w'Isirene umurimo wivuga butumura wutufasha ariko undi munsi ukavuga ngo njyewe ntago ndi bufashe ngo nabandi nibabikore uri Simoni w'Isirene kuko uri gusigana na butareba Uri Simoni w'Isirene kuko uri guhatirwa gutwara umusaraba kandi wawugeza no mu nzira ntuwukomezanye ahubwo ukawujugunyira uwo muvandimwe iyo nshuti ngo nawe niyirwarize ntibikureba Uri Simoni w'Isirene. Simoni we, ndashaka kugukiza ubu Simoni bwawe. Bwa bundi bwo gucika intege ukiri ku rugendo. Hahandi ugera ukavuga ngo Imana ntinyumva ukarekura. Hahandi usenga ngo Imana ntiyashubije ukarekura. Uri Simoni. Nje kugukiza, nje kuguha amahoro, nje kuguha imbaraga kugira ngo utwaze ugeze ku ndunduro. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abazaba intwari kugeza ku ndunduro abo nibo bazarokoka b'intwari kugera ku ndunduro Simoni we uri Simoni kandi ijuru rirakubona twese dupfukame dusaba imbabazi z'ubu Simoni bwacu tujya dutwara imisaraba ariko ntituyigeze ku iherezo nyamara iyo yeza usiga mu nzira ntabwo ari kudukiza dupfukame dusabe yeza imbabazi Yezu wanjye ngirira impuhwe n'imbabazi ugirira agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu Yezu wanjye ngirira impuhwe n'imbabazi ugirira agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu Yezu wanjye ngirira impuhwe n'imbabazi ugirira agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu turinda umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabariro ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amena bikira mari utarasamanywe icyaha urajye dusabira twese abaguhungiyeho mwamikazi wa kibeho udusabire Yezu ugira umutima utuza kandi woroshya imitima yacu igire nk'uwawe Yezu ugira umutima utuza kandi woroshya imitima yacu igire nk'uwawe Yezu ugira umutima utuza kandi woroshya imitima yacu yigiriye nk'uwawe amena ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amena